urugamba nk'urundi, politike ni urugamba burya. Ukiri muri RNC iyo guverinoma nibwo yagiyeho ijyaho, wari ufite wayumvaga gute? Wayumvaga nka guverinoma yo mu buhungiro? Kuko Padiri Thomas yahamagariye n'abandi bantu batari mu ishyaka rye Ishema kuza kuyitabira, ntabwo ari kuyitabara, kuza kuyitabira, ariko habonetse mbarwa ndetse n'abagiye baboneka nyuma yaho bakagenda basezera bavamo, ku buryo tutigeze tumenya n'impamvu bagiye bavamo, kuko naho hashobora kuba harimo indahiro rwihishwa. Abavuyemo iyo tubasabye ibiganiro barabitwima, uretse umwe wigeze kuyiduha, nawe wabaye minisitiri wayo, nyine minisitiri wa mbere w'intebe yabo n'uwa Akishura Budara, naho abandi bose reka da baratinya. Wari ufite iyihe ndoro, iyihe myumvire y'iyo guverinoma Padiri Thomas yashyizeho, kandi uri muri RNC, kandi yahamagariye RNC kuyitabira, cyangwa bamwe muri RNC bashaka kuyitabira ku giti cyabo, ariko icyo gihe ntiwabonetse? Wari ufite iyihe myumvire, iyihe ndoro y'iyo guverinoma? Urakoze. Guverinoma ijyaho mu 2017 ndumva ari mu kwezi kwa kabiri, ifoto yatangarizaga icyambere nuko nkanjye n'abandi banyarwanda bose wabonaga ko ari ikintu gishya tudasanzwe tumenyereye amashyaka ya politike, dusanzwe tumenyereye za muvuma nyine nk'izo ngizo, ariko ntabwo guverinoma ikorera mu buhungiro abanyarwanda twari tuyimenyereye. Nkanjye rero nabaye nyine sceptique cyangwa se mbirebera kure cyane, kuko numvaga ko ari ikintu ntamenyereye, nkavuga se buriya iriya guverinoma izakora ite? Guverinoma iri hanze idafite budget, idafite iki, guverinoma itemewe n'ibihugu izabaho ite? Ibyo bibazo narabyibazaga nyine nk'abandi banyarwanda bose, ariko igikuru ngewe namye nshaka kuba nakorana n'abandi bantu bose, kandi padiri numvaga ari umuntu ufite impano ikomeye cyane mu bintu by'ubuyobozi no kuba yakora mobilisation, ku buryo kenshi nanaganiraga n'abantu bo muri RNC, kuko ndi umwe mu bantu benshi binjije abantu muri RNC. Naganiraga nabo mbabaza impamvu padiri atajya ajya n'ishyaka Ishema batajya baza muri P5. Kenshi cyane nakundaga kubikurikira, nkashaka kumenya icyo bo ishyaka Ishema babitekerezaho, ariko kubera ko still nari nkiri muri RNC, ntabwo numvaga ko hari ikintu kinini nabikoraho. Numvaga gusa byagarukira ko natuma abantu bakajya kuba bareba padiri, bakaba baganira, bakamuzana muri P5. Numvaga ari ishema nyine, bamugana ishema ryo kuba P5 yabayungutse ishyaka rya Padiri Nahimana bagafatanya. Nyuma nza kubwirwa ko ngo bamuhamagaye akanga kubajeninga, akansanga. Ubwo rero ariko ntago yanze kubasanga, mwaba wenda mukabije, yanze kubasanga kubera izihe mpamvu? Ni ukuvuga ibyo nakurikiye, kuko Ishema nararikurikiye, wenda hari n'abagiye babinyitirira bakavuga yuko ngo nari imbogamiye ku Ishema, bazi ko nzaba ndetse na minisitiri wabo, ntago byinshi ntago banze kubasanga, ahubwo Ishema ryaravugaga ati ntago dushobora gufatanya n'abantu bafite uruhare rukomeye mu mateka mu mabi yabaye mu gihugu cyacu, batemera yuko twakwicara hamwe ngo tubanze dusase inzobe. Niba hari uwo dukubita icyuhagiro kimukubite, niba hari twagira Amnesty International bose tukakora ikigongwe, tukavuga ngo duhindure page, ariko tuza aho tuva naho tujya. Nicyo ngicyo basabwa, naho bundi kuvuga ngo banze kubasanga, iyo ni imvugo yari isanzwe imenyerewe muri RNC no muri FD inkingi, ntago nigeze nyemera muri Ishema. Ibyo nibyo rwose. Urumva nari nkubwiriye verisiyo yo batubwiraga tukiri muri RNC nyine, ndetse ahubwo bakongeraho ko ari n'umuhezanguni. Ibyo nabyo wari wibagiye kubivuga, bavuga bati uriya ni umuhezanguni, ntashaka kwegerana n'ahantu harimo abatutsi, ishyaka ryabo ntabwo ririmo abatutsi, n'ishyaka ry'abahezanguni gusa b'abahutu bibereye hariya. Iyo niyo mvugo nyine twigishwaga nk'abanyamuryango ba RNC, batubwira impamvu hari abantu benshi batitabira ibikorwa
bakakubwira bati twebwe twishyize hamwe dufite abantu dukorana nabo, ntabwo dushobora kwemera ko abantu batuzanamo amacakubiri. Ibyo urumva, ibyo ni ibisobanuro nyine byaturukaga muri RNC biza bihabwa abanyamuryango, cyane cyane nkanjye wabazaga mbaza ntese ibintu kuki padiri mu kibatsi kukarama ntikwakiranwa ngo bihame, ntigupfukiranwa ngo bihere, umwanya wakuhora uri imbere. Niba ushaka guhinyuza iminsi izahita ibisindi, ingoma zisimbuzwa inshya, akahishwe kagerweho n'urumuri. Ukuri uvuga ukuri ku manywa cyangwa nijoro, kunda ukuri uvuga ukuri mu byiza ndetse no mu makuba, kunda ukuri uvuga ukuri maze iteka uzahora uri imbere, kunda ukuri uvuga ukuri. Kukuri wavuze ni kuhakishwa, nyir'urugo agena izo babyina, ruyaga igatega umurenzaho, agatwarira iyo bigoramiye. Nyamara iyo utemera umugayo, ugira ijambo rikaba rimwe, n'umuhengeri waza ukabinambaho, ntacyo bitwara umutumirano. Kunda ukuri uvuga ukuri ku manywa cyangwa nijoro, kunda ukuri uvuga ukuri mu byiza ndetse no mu makuba, kunda ukuri uvuga ukuri maze iteka uzahora uri imbere, kunda ukuri uvuga ukuri. Twongeye kubasuhuza mwese abadutega amatwi mu biganiro byacu bitandukanye ku biyaga bigari cyane cyane mu Rwanda. Iki ni ikiganiro kije ku buryo bwihuse, ariko ikiganiro ukuri kukuri. Mu kiganiro ukuri kukuri rero twababwiye yuko tujya tuganira ku bibazo bitandukanye, politike, uburenganzira bw'ikiremwa muntu, cyangwa se iby'abantu batekereje, bakoze cyangwa se banditse. Muri iki kiganiro rero kije ku buryo budasanzwe, ni ukuri kukuri, ariko muri uku kuri kukuri kaba ngiye kuganira na Premier Ministre wo muri guverinoma ya Padiri Thomas. Nguwo rero nta wundi mu kanya aratwibwira. Ndabashuhuje abakunzi b'ikiganiro ukuri kukuri. Nawe Ministre wo muri guverinoma ya Padiri Thomas, ndagushuhuje, ushobora kwibwira abakunzi b'ikiganiro ukuri kukuri? Ndagushuhuje, urakoze cyane Tarisi Semana, kandi nishimiye kuza mu kiganiro cyawe, ikiganiro cy'ukuri kukuri. Amazina yanjye nitwa Jean Paul Ntagara, nkaba nyine ndi umunyarwanda uba mu gihugu cya Canada, akaba ariho nahungiye kuva mu mwaka wa 2011, nkaba maze imyaka 9 muri iki gihugu cya Canada. Urakoze rero Ntagara, Jean Paul Ntagara. Navugaga ngo nabonye amatangazo bavuga yuko ari we Ministre w'intebe wo muri guverinoma ya Padiri Nahimana Thomas ikorera mu buhungiro. Nibyo koko cyangwa ni fake news? Oya, nibyo ni ukuri, ntabwo wibeshye. Ndi Ministre nyine w'intebe wa guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro, ikaba iyobowe
na nyakubahwa Padiri Nahimana Thomas. Ntago rero bisanzwe biranadutangaje, ariko mukanya uraza kutubwira ugiye muri iyo guverinoma uvuye hehe, ugiye uyisanga imeze gute, ujyanye miki, ni mukanya. Ndagira ngo noneho mbere yuko twinjira mu kiganiro nyamukuru mbanze menye Ntagara. Njye nkunda amazina y'ikinyarwanda kurusha ayo mu mahanga. Ntagara bishatse kuvuga iki? Ababyeyi bawe cyangwa sokuruza cyangwa inshuti bakubwiye ko Ntagara bishatse gukomoza kuki? Okay. Ntagara ubundi bishatse kuvuga mu kinyarwanda, mu muco wa kera, na ahantu bigikaga cyangwa se babikaga amacumu. Aho hantu niho nyine niko bambwiye, ko iwacu basobanuriye ko ari ahantu babikaga amacumu cyangwa se imyambi. Iyo bakubwiye bati rero dukore mu Ntagara, naho ngaho baba bashaka gukora kugira ngo nyine ukuremo icyo gikoresho ujya gukoresha. Nuko basobanuriye wabyise, kandi iryo zina ryanjye rikaba rikomoka kuri Masenge uvindimwe na papa. Urumva ni ibintu rero, ubwo ni nkaho bakakwishe murashi iyo bakoze mu Ntagara baba bagiye kurasa, bafashe icumu bagiye kurasa rwose. Kuko nkunda kugaruka kuri aya mazina, hari igihe aba afite ibintu byinshi asobanuye bitewe n'uwayise n'igihe yayitiye n'ibyariho icyo gihe, cyangwa se n'ubutumwa ashaka guha abaturanyi cyangwa se umwana uzaryitwa. Tuvuge nk'ubu njyewe nashoboraga gutekereza ibintu bindi bibiri bitari ibyo ngibyo gusa, bitari ibyo mu Ntagara aho babika imyambi. Nashoboraga gutekereza ngo Ntagara ni ukuvuga ngo nta magara afite, n'akana gatoya ampemense, ni ukuvuga kadafite amagara, Ntagara. Urumva noneho wowe uradusobanura ati ntago ari Ntagara, ni Ntagara, ni Ntagara. Nashobora no gutekereza ku kindi kintu iwacu kihaba bita imitagara. Imitagara urayizi? Imitagara ndayizi, nayo ndayizi, biriya biti nyine bisa n'ibifite amababi ngira ngo ajya gusa n'umweru. Yego, niba ntibe numva nyizi, narajyaga nyibona nayo. Urumva rero tuba turimo no gucukumbura umuco wacu, nabyo bijyanye no kumenya ibintu byacu aho bikomoka. Intagara rero, igiti cy'intagara bashoboraga iwacu mu Buganza babivanagamo imihembezo y'ibitoki, cyangwa se intagara bakaba bazikoresha amababi yacyo. Hari igihe bayakoreshaga bavura nk'indwara zimwe na zimwe zo mu nda, babivanga n'ibitenetene n'ibindi. Abakecuru bakabivanamo umuti utuvura indwara zimwe zo mu nda. Urumva rero Ntagara ni macumu acanye, ni ukuvuga ni murashi. None ugiye kurasa iki rero? Mu kanya tugiye kureba muri guverinoma ya Padiri Thomas, mugiye kuba turi imyambi murase, niyo mpamvu bitwaje Ntagara. Turaza kubireba mu kanya. Okay. Ukuri uvuga ukuri ku manywa cyangwa nijoro, kunda ukuri uvuga ukuri mu byiza ndetse no mu makuba, kunda ukuri uvuga ukuri maze iteka uzahora uri imbere, kunda ukuri uvuga ukuri, kunda ukuri uvuga ukuri, kunda ukuri uvuga ukuri, kunda ukuri uvuga ukuri, ukunda ukuri uvuga ukuri. Reka rero
dukomeze ikiganiro cyacu ntagara rero ubu ngubu namenye yuko uri wabitwemereye mu ntangiriro y'iki kiganiro yuko uri minisitiri w'intebe muri guverinoma ya Padiri Thomas, guverinoma ikorera mu buhungiro. Ikibazo cya mbere ngiye kukubaza, iyo guverinoma ubereye minisitiri w'intebe uyibereye minisitiri w'intebe ku giti cyawe cyangwa uyibereye minisitiri w'intebe nk'aho uri intumwa y'iryo shyaka ryanyu mwashinze? Urakoze cyane. Ndi muri guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro, nge nka Jean Paul, ntabwo nyirimo nk'intumwa y'iryo shyaka twashinze. Ntabwo ari inkundura rero ikohereje, ni wowe ku giti cyawe wafashe icyemezo uti ngiye gufatanya na Padiri Thomas na guverinoma ye ikorera mu buhungiro. Akabazo gashamikiyeho k'amatsiko, umaze igihe kingana iki uri muri iyo guverinoma? Urumva ejo unyura ngo umusibo n'uyu munsi, ejo nibwo twashyizeho iyo guverinoma. Mbere yaho nta mwanya nari mfite muri iyo guverinoma. None wabanje gutekereza kuri iyo guverinoma, akamaro kayo, ukwikora, imikorere yayo? Uzi amateka y'iyo guverinoma kugira ngo numve ibyo ngiye kukubaza kuko bifitanye isano? Wabitekerejeho n'umutima wawe wose ujya muri iyo guverinoma uzi icyo bivuze n'icyo ugiye gukoramo? nk'uko nakubwiye ko ngewe nkunda gusoma no gukurikirana ibintu, ishyaka Ishema na Padiri Nahimana, ibintu byose bakoraga, ibyo urugendo rwose banyuzemo bashyiraho iriya guverinoma narabikurikiranaga, mbisomye cyangwa mbyumvise nk'uko namwe mwese mwabyumvaga, nkakomeza nyine kwibaza impamvu y'ibyo bintu, komeza kwibaza uko iyo guverinoma iteye n'uko ikora, no kubasha kumenya akamaro kayo. Mu gihe rero gitoya, navuga mu gihe cy'ukwezi cyangwa amezi abiri nibwo ashize, nibwo padiri nyine uhagarariye perezida wa guverinoma mu rwego rwo gushaka kubaka bundi bushya guverinoma ye, kuko yari imaze igihe iriho ariko ashaka kuyivugurura, we na bagenzi be bari basigaranye, nibwo yanyegereye atangira mbese nko gukora mobilisation agira ngo arebe uburyo twaganira n'uburyo twakorana. Habayeho rero ibiganiro byinshi byafashe hafi amezi abiri, tuganira, mubaza ibibazo, nawe asubiza, na bagenzi be duhura, dukorana inama zitandukanye kugira ngo mbashe kumenya ese ni ibiki ngiye kujyamo, ese bifitiye akamaro ki abanyarwanda. None se ugiye rero kurasana muri iyo guverinoma nyine ntagara, ugiye gufata imyambi mu ntagara nyine, ugiye kurasana nyine, ni urugamba nk'urundi, politike ni urugamba burya. Ukiri muri RNC, iyo guverinoma nibwo yagiyeho, ijyaho, wari ufite, wayumvaga gute? Wayumvaga nka guverinoma yo mu buhungiro? Kuko Padiri Thomas yahamagariye n'abandi bantu batari mu ishyaka rye Ishema kuza kuyitabira, ntabwo ari kuyitabara, baza kuza kuyitabira, ariko habonetse mbarwa, ndetse n'abagiye baboneka nyuma yaho bakagenda basezera bavamo, ku buryo tutigeze tumenya n'impamvu bagiye bavamo, kuko naho hashobora kuba harimo indahiro rwihishwa, abavuyemo iyo tubasabye ibiganiro barabitwima, uretse umwe wigeze kuyiduha, nawe wabaye minisitiri wayo nyine, minisitiri wa mbere w'intebe yabo, n'uwa Akishura Budara, naho abandi bose reka da baratinya. Wari ufite iyihe ndoro, iyihe myumvire y'iyo guverinoma Padiri Thomas yashyizeho, kandi uri muri RNC, kandi yahamagariye RNC kuyitabira, cyangwa bamwe muri RNC bashaka kuyitabira ku giti cyabo, ariko icyo gihe ntiwabonetse? Wari ufite iyihe myumvire, iyihe ndoro y'iyo guverinoma?
urakoze. Guverinoma ijyaho mu bihumbi 2017 ndumva ari mu kwezi kwa kabiri, ifoto yatangarizaga icyambere nuko nkanjye n'abandi banyarwanda bose wabonaga ko ari ikintu gishya tudasanzwe tumenyereye amashyaka ya politike, dusanzwe tumenyereye za muvuma nyine nk'izo ngizo, ariko ntabwo guverinoma ikorera mu buhungiro abanyarwanda twari tuyimenyereye. Nkanjye rero nabaye nyine sceptique cyangwa se mbirebera kure cyane, kuko numvaga ko ari ikintu ntamenyereye, nkavuga se buriya guverinoma izakora ite, guverinoma iri hanze idafite budget, idafite iki, guverinoma itemewe n'ibihugu izabaho ite. Ibyo bibazo narabyibazaga nyine nk'abandi banyarwanda bose, ariko igikuru ngewe namye nshaka kuba nakorana n'abandi bantu bose, kandi padiri numvaga ari umuntu ufite impano ikomeye cyane mu bintu by'ubuyobozi no kuba yakora mobilisation, ku buryo kenshi nanaganiraga n'abantu bo muri RNC, kuko ndi umwe mu bantu benshi binjije abantu muri RNC. Naganiraga nabo mbabaza impamvu padiri atajya ajya n'ishyaka Ishema batajya baza muri P5. Kenshi cyane nakundaga kubikurikira nkashaka kumenya icyo bo ishyaka Ishema babitekerezaho, ariko kubera ko still nari nkiri muri RNC ntabwo numvaga ko hari ikintu kinini nabikoraho. Numvaga gusa byagarukira ko natuma abantu bakajya kuba bareba padiri, bakaba baganira, bakamuzana muri P5. Numvaga ari ishema nyine, bamugani nk'ishema ryo kuba P5 yabayungutse ishyaka nk'ishyaka rya Padiri Nahimana bagafatanya. Nyuma nza kubwirwa ko ngo bamuhamagaye akanga kubajeninga, akanga kubasanga. Ubwo rero ariko ntago yanze kubasanga, mwaba wenda mukabije, yanze kubasanga kubera izihe mpamvu? Ni ukuvuga ibyo nakurikiye, kuko Ishema nararikurikiye, wenda hari n'abagiye babinyitirira bakavuga yuko ngo nari imbogamiye ku Ishema, bazi ko nzaba ndetse na minisitiri wabo, ntago byinshi ntago banze kubasanga, ahubwo Ishema ryavugaga ati ntago dushobora gufatanya n'abantu bafite uruhare rukomeye mu mateka mu mabi yabaye mu gihugu cyacu, batemera yuko twakwicara hamwe ngo tubanze dusase inzobe. Niba hari uwo dukubita icyuhagiro kimukubite, niba hari twagira Amnesty International bose tukakora ikigongwe, tukavuga ngo duhindure page, ariko tuza aho tuva naho tujya. Nicyo ngicyo basabwa, naho bundi kuvuga ngo banze kubasanga, iyo ni imvugo yari isanzwe imenyerewe muri RNC no muri FD Inkingi, ntago nigeze nyemera muri Ishema. Ibyo nibyo rwose. Urumva nari nkubwiriye verisiyo yo batubwiraga tukiri muri RNC nyine, ndetse ahubwo bakongeraho ko ari n'umuhezanguni. Ibyo nabyo wari wibagiye kubivuga, bavuga bati uriya ni umuhezanguni, ntashaka kwegerana n'ahantu harimo abatutsi, ishyaka ryabo ntabwo ririmo abatutsi, ni ishyaka ry'abahezanguni gusa b'abahutu bibereye hariya. Iyo niyo mvugo nyine twigishwaga nk'abanyamuryango ba RNC, batubwira impamvu hari abantu benshi batitabira ibikorwa. Bakakubwira bati twebwe twishyize hamwe, dufite abantu dukorana nabo, ntabwo dushobora kwemera ko abantu batuzanamo amacakubiri. Ibyo urumva, ibyo ni ibisobanuro nyine byaturukaga muri RNC biza bihabwa abanyamuryango, cyane cyane nkanjye wabazaga mbaza ntese ibintu kuki padiri ataza. Rero urumva ni ya mobilisation ya FPR Inkotanyi. Komeza rero, reka noneho twigire kuri guverinoma, kuko ntago nshaka kuvuga ku Ishema, biratandukanye cyane. Muri guverinoma rero wayibonaga gute? Wayibonaga nkuko babivugaga gutyo, ukabona ifite izajya rikagira icyizere, cyangwa nawe wayikamiraga mu kitoze ukavuga uti bari ejo bundi bizabirangiye? nahoze mbisobanura haruguru mvuga nti nk'abanyarwanda nanjye ubwanjye numvaga ko bitewe nyine n'izo nyigisho twanahabwaga, numvaga ko ari guverinoma y'abantu barimo kwikinira batazagira ikintu bageraho, ariko nkumva harimo ini pari ya mobilisation, ikintu cya mobilisation cyane cyaragarukaga
nkumva ko ishyaka ishema rishobora kuyikoresha. Ishyaka ishema riragaruka kuko imbere niho yari ishingiye, nubwo haje kuzamo n'andi mashyaka, ariko niho yari ishingiye cyane. Numvaga rero ko ishobora kuzayikoresha mu rwego rwa mobilisation, ahubwo ari cyo bagamije, kugira ngo abantu babone ko ishyaka ryabo rikeneye abantu, noneho barisange baje muri guverinoma ariko ari abanyamuryango b'ishyaka ishema. Nuko numvaga ku ruhande rumwe ari abantu batazagira icyo bageraho, nta ambisiyo bafite, ku rundi ruhande ariko nkumva ko ku rwego rwa mobilisation bishobora kubafasha cyane. None rero reka twinjire rero, noneho ubu wahinduye rero imboni, wahinduye indorerwamo, ubu noneho urumva iyo guverinoma ifite agaciro, niyo mpamvu wemeye kuyinjiramo cyane, kuko gukomeza nyine gushakashaka no kuganira no kumenya uko iyo guverinoma ikora, niho nakubwiye yuko naringeze mvuga nti mbere nyine bahamagaraga amashyaka, ariko nari ntarasobanukirwa ko buriya iriya guverinoma ushobora kuyijyamo uri umuntu ku giti cyawe, uba no mu rindi shyaka. Ni ukuvuga ngo urabona nk'uku nayinjiyemo, ndi muri RPM Nkundura, ariko ntabwo naje noherejwe na RPM, nta n'ibiganiro byigeze bibaho hagati ya guverinoma n'iri shyaka n'iyi movement nyoboye. Ni ukuvuga ngo ibiganiro byabaye ku giti cyanjye. Ibyo kandi biri no muri charite yabo, ntabwo nari nakabitekereza ngo mbashe kumenya ko ibyo bintu bishoboka ko umuntu ashobora kuba yakwinjiramo, kabone nubwo waba uri mu rindi shyaka. Ubwo rero byumvikane yuko Padiri Thomas ni shema nyine mu ikubitiro, nabo bakoze mobilisation nabi, bashoboraga kuza kubegera nk'uko namwe mwasabaga yuko mukohereza les émissaires, abantu bajya kubahindura kubazana iwanyu, nabo bashobora kubohereza. Ushobora kuba washoboraga kujyamo mbere, nubwo byari kuzaba ibindi. Reka none nkubaza akabazo gashamikiyeho, ariko naguciye mu ijambo, uze kugaruka ku gitekerezo cyane niba wumvise naciyemo. Bishobora kugira ingaruka ariko kubo mukorana mu Nkundura. Urumva niba guverinoma ugiyemo, nubwo ugiyemo ku giti cyawe, ifata ibyemezo, kandi ibyo byemezo bakabona bibangamira ishyaka Inkundura ubarizwamo, ubereye n'umuyobozi, ntabwo bishobora kuguteranya na basangirangendo bawe mu Nkundura? Oya, ibyo byose twabitekerejeho, nanjye nabitekerejeho ku giti cyanjye. Cyambere nuko mu Nkundura iyo principe muri charite ya guverinoma bafite, natwe turayifite. Muvuma yacu tunayitangaza twavuze ko atari parti politique, ko dushobora kwemera n'abandi bantu baba bigenga, baba abo baturuka mu yandi mashyaka, kuba badusanga kugira ngo dufatanyirize hamwe urugamba rwo kurwana na FPR. Ntabwo twizirika kuba abantu dufite amatalenti bafite, za tara zabo bafite, ngo tuzigumane muri RPM Nkundura. Twifuza ko ubwo bashobora kuba basohoka bakaba bajya gufasha ahandi hose hashoboka, kugira ngo dukomeze kurwanira hamwe urugamba. Semana niba twemera abarwanishyaka bagiye bakomera bakajya kurwana mu bihugu bikomeye, ba Fidel Castro bakagenda barwana hirya no hino, suko bari bananiye kwizirika ku gihugu cyabo, ahubwo baharaniraga icyo nakwita ubwisanzure ku isi yose, bakumva ko ahari akaga kose ari akarengane bajya kuharwanira. Niba tubemera abo bantu, kuki twumva ko twebwe dushobora kuza nka kubona Semana ko tudashobora guhurira hamwe ngo tujye kurwanira uru rugamba, kabone n'ubwo ibyitwa ngo za pariti turimo zitari zabana pariti mu by'ukuri, kuko turi hanze y'igihugu tutazihuje. Ibyo rero muri RPM Nkundura turabyemerewe, ndetse no muri charite ya guverinoma ikora mu buhungiro barabyemera, nta ngorane bizaduteza namo. None rero turimo kuvuga nyine winjiye muri guverinoma y'Abanyarwanda ikorera mu buhungiro yashinzwe na Padiri Thomas, iyobowe na Padiri Thomas. Akabazo k'amatsiko, iyo guverinoma umukuru wayo afite imanda y'imyaka ingahe, ashyirwaho gute?
uburyo guverinoma Padiri Nahimana niwe muyobozi w'iyo guverinoma, niwe urumva ni nkaho ari perezida ubijyanye mu gihugu, ni nkaho ari perezida w'igihugu. Ni ukuvuga ngo ubu ngubu iyo ushatse kubaza uti manda yanyu iteye, manda ye ni ya ryari ashyirwaho te, yashyizweho na bagenzi be umunsi bashyiraho iyo guverinoma, niwe batuye muri 2017 na 17 mu kwezi kwa kabiri. Abo nibo bamushyizeho baramutora. Nta manda rero afite kuko ubu Semana ni ukuvuga azajya yiyongeza uko ashaka, we ntakeneye na bya biseke. Oya, nari ngikomeza ntabwo ari uko ngo azajya yiyongeza uko ashaka, kuko igihe twaba dufite igihugu, aho ngaho ibintu bizahinduka. Ntabwo waba uri mu buhungiro, guverinoma ifite misiyo yo guhindura ibintu mu gihugu, ngo noneho ngo uvuge ngo dushyizeho uburyo bwo gutora perezida n'uburyo bwo gukuraho guverinoma. Ahubwo guverinoma yo iza ihinduka, ikaba ari nayo ifite ubushobozi bwo kuba yahindura perezida uriho mu gihe babona ko atagishoboye inshingano rero twamuhaye. Inshingano twahaye perezida ni ukugira ngo tubashe guhirika cyangwa se tubashe kwegerana na buriya butegetsi, dukorana imishyikirano nabwo ubashe gucyura abanyarwanda bose. Mu gihe rero tuzabona ko izo nshingano atazubahiriza cyangwa se atashoboye kuzigeraho, muzamukoreye kudeta. Oya, muzamukuraho ku buhe buryo budateganywa n'amategeko mwaba mwarashyizeho. None mwazashaka kumukuraho akabangira, muzafata imbunda mu murase? Oya, ntabwo tuzafata imbunda ngo tumurase, tuzabyumvikana nk'uko n'ubundi bamushyiraho habayeho kumvikana, habaho amatora. Ariko mwagombye kubanza nkawe minisitiri w'intebe ugiyeho, nibyo tugiye no kugarukaho, mugashyiraho mukamuga muti nyuma y'imyaka rero 3 cyangwa nyuma y'imyaka 5 uwo ngo tugomba gukora amatora, tukareba niba abantu bashaka yuko hari undi wagusimbura, cyangwa se hagati aho ngaho hagize n'ikibazo cyihutirwa tukaba twavuga tuti Padiri Thomas kubera impamvu izi twasuzumye dusanze yuko twateranya, wenda sinzi niba rasambure cyangwa intuzi inama rusange, mukaba mwagena undi muntu kwenda wenda uburwayi kubera se yuko atagifite ubushobozi. Iyo mvuze ubushobozi tuvuge competence cyangwa se n'icyerekeranye n'ubuzima bwe, ibyo byose niba mutabiteganya rero ni ukuvuga ko yewe ni igipindi. Oya, ntabwo wabivuga ko ari igipindi. Icyo nakwemerera cyo nuko mu byo twaganiriye nuko hari charite guverinoma yacu igenderaho, ko hari ibyo tugomba kuzakosora tukabihindura bikajyana n'igihe. Ubwo rero ni na byiza ko n'abanyarwanda nyine bakomeza nk'icyo ngicyo kukivuga, nacyo kuzagitekerezaho, tukaba twagishyira no muri charite yacu. Erega ntabwo buriya twese turakorera mu buryo budasanzwe muri iki gihe. Iyo abantu bakorera mu buryo budasanzwe, bakora ibintu mu buryo nabwo budasanzwe. Igihe turimo n'iki kidasanzwe, turakora ibintu mu buryo budasanzwe. Abantu bisuganyije bakagira igitekerezo, bagashyiraho umuntu ubahagarariye, wenda hari n'igihe n'icyo cya manda baba batanagitekereza, kuko baba bumva ari abantu bazabana igihe cyose mu gihe bakirwana na guverinoma y'agatsiko. Ariko iyo habaye ko abantu berekana intere mu gikorwa, ibyo ngibyo abantu babiganiraho. Ibyo rero twabiganiriyeho na perezida, twemeranya yuko charite hari ibintu bimwe na bimwe bitakijyaniranye n'igihe, cyangwa se ibintu twumva twifuza bishobora kuba byahindukamo, kandi bizakorwa. None ubu ngubu rero iyo guverinoma imaje kugira, niba ntibeshye, abaminisitiri ba mbere 4. Minisitiri wa mbere ni Abdallah Kishuri, niba ntibeshye nibyo, ariko nibyo ndabikonfirmye, ni Abdallah Kishuri. Hanyuma waje kumusimbura akaba yari Immaculée, irindi ntago nkiryibuka neza ariko ndaza kurishakisha riraza. Hanyuma noneho uwamusimbuye nawe akaba ari umuminisitiri wa 4.
uko bagusobanuriye cyangwa uko wakurikiye abo baminisitiri bose n'iyo guverinoma, ikintu wavuga cyagukuruye, wavuga yagezeho cyangwa bagusobanuye yagezeho, hanyuma ngo turebe noneho wowe uje kongeraho iki cyangwa uje kuvugurura iki, ni iki kigaragara yakoreye byibuze abanyarwanda bo mu buhungiro? murakoze cyane. ibikorwa ni byinshi iyi guverinoma yakoze. Hari ibikorwa byinshi cyane babashije kugeraho mbere y'uko aba baminisitiri bose uvuze na guverinoma yabo bakoranaga n'umuyobozi Padiri Nahimana. Hari byinshi bakoze. Icya mbere ni ukuba mu by'ukuri barabashije kugera ku bihugu byinshi bitandukanye, babereka ko hari iyo guverinoma ishobora kuvuga ibibazo by'impunzi, ikabyereka, ikabiganiriza ibyo bihugu, harimo n'aba ambasaderi haba mu Bufaransa, ndumva baragiye no mu Butaliyani, ndumva baragiye no muri Amerika, bakagenda bagahabwa audience n'abayobozi batandukanye b'ibyo bihugu, bakabaganiriza, bakababwira ikibazo gihari. Icya kabiri ari nacyo gikomeye cyane, ni ukubasha gusobanurira cyangwa se kwereka abanyarwanda bari mu gihugu imbere ko hari alternative, ko hari ubundi butegetsi bushobora kuba bwakora ibitandukanye n'ubutegetsi bafite. Mu rwego rwa mobilisation rero ni ingenzi cyane, ni ingenzi mu gukangurira abaturage revolution, kubera yuko abaturage bumva bafite espoir, aho kugira ngo abaturage bagire icyizere cy'abantu bari mu mashyamba hirya no hino, bashobora kugira icyizere guverinoma iri pacifiste, ishobora kuba yabereka ko yo ishobora guhindura ibintu mu mahoro nta maraso amenetse. Icyo rero ni ingenzi cyane, ni nacyo mu by'ukuri ngewe mvuga ko cyankuruye cyane, kwereka abanyarwanda ko hari impinduka ishobora kuba kandi ikaba ku rwego bo bifuza, rushobora kuba ari urwego rutamena amaraso. Ibyo ni ingenzi cyane kuri ngewe. Tugiye kureba mu kanya icyo ugiye kuzana gishyashya abandi wenda baba bataragezeho uko wakurikiye, ariko ndagira ngo mbanze nkubaze, guverinoma yawe igizwe n'abantu bangahe? Murakoze. Guverinoma yanjye igizwe n'abaminisitiri 8, harimo abagore 4 n'abagabo 4. None iyo guverinoma y'abantu 8, abagore 4 n'abagabo 4, uko uyireba, murahura mukaganira, mukungurana ibitekerezo, cyangwa mubikora kuri murandasi gusa? Kuko ibyagiye bigaragara mu gihe cyose cyagiye gishira, nuko abantu ubu ngubu bavuga buracya mu gitondo nyine abantu baba batavuga rumwe, bagashyiraho guverinoma, ejo mu gitondo ushobora kumva indi guverinoma yagiyeho, ugasanga tubaye guverinoma 2 zikorera mu buhungiro cyangwa 5, nanjye ejo mu gitondo ushobora kubyuka nkayigira. Abavuga yuko ari za guverinoma cyangwa se amashyaka yo kuri murandasi, wabasubiza iki? Ntabwo ari byo, kuko iyi guverinoma kuva yashingwa mu 2017 hari inama zagiye ziba, bakorera hamwe, bagahurira nko mu gihugu cy'Ubufaransa, bagafatira imyanzuro hamwe, bakiga, bagakora kabineti bari kumwe. Impamvu uyu munsi dukorera kuri murandasi ntabwo ari ikintu gishya dushinze, ni continuité ya guverinoma iyo ngiyo yatangiye mu 2017. Uyu munsi rero impamvu tuyikoreraho, ngira ngo twese turabizi nk'abanyarwanda, nuko abantu badashobora kuba bakwideplasa ngo bahure, ariko deke bizashoboka rwose twebwe kabineti zacu kenshi tuzajya duhura kugira ngo tuvugane. Icya kabiri nuko ibintu abantu basa n'abasuzugura ngo bikorera kuri murandasi, isi yose nibyo ikoreraho. Za guverinoma, imiryango mpuzamahanga yose irakorera kuri za murandasi, kandi igafata imyanzuro iyoboye isi, igakora, ikubahirizwa. Rero numva neza, kandi twe nk'abanyarwanda turaziranye kuba twakorera hamwe, tugashyirira hamwe kubera ibibazo dufite bya covid, ntabwo byaba ari guca inka amabere. None akabazo k'amatsiko, nkorana ikiganiro ubushize n'ishyaka Ishema, cyane cyane Chaste Gahunde,
hanyuma nyuma yaho barimo gukora kwerekana imyaka ishize bashatse kugerageza kujya mu Rwanda bikanga. Chaste Gahunde yarambwiye ati igihe muzajya mukoresha ubwo mboneho no gutanga ubutumwa, ati igihe muzajya dukora nk'ibiganiro mwabikoranye n'ishyaka Ishema, ntimugashyireho ifoto illustration, ni ukuvuga ifoto ya Padiri Thomas, ati kuko muba mwabikoranye n'ishyaka. Noneho ndamubaza nti se kubera iki? Ati oya, ntabwo ishyaka rifite ubuyobozi bwabwo bwigenga, hanyuma Padiri Thomas nubwo ari umurwanashyaka ariko ntabwo ari mu buyobozi bw'ishyaka, ahubwo we ari muri guverinoma. Noneho ubwo nahise numva yuko wenda hashobora kuba harimo utuntu wenda tuzaba amakimbirane cyangwa dutangiye gututumba nk'amakimbirane, yuko wenda Padiri Thomas n'ishyaka Ishema batakivuga rumwe 100%, wenda hatangiye kuzamo uruntu. Nagira ngo ni naho nahereye ndabaza ndetse mu kiganiro gishize ntise ibi amaradiyo na televiziyo yagiye agashinga ubu none afite ngo televiziyo isi n'ijuru, ariko mbere yabanje kugira indi televiziyo harimo Ishema, harimo ijambo Ishema, ntago ntibuka ukuntu yayise kandi bari babinyimukije ariko maje gusaza. Hanyuma none ndabaza nti se iyo yavuze biriya bintu ku isi n'ijuru akavuga hehe biba bireba ishyaka ryanyu? Bati oya, biriya ni ibitekerezo bye bwite. None mu minsi ishize nabumvise wowe na Padiri Thomas murimo kuganira ku byerekeranye na Paul Kagame. Padiri Thomas agiye kumara hafi umwaka atava kwizima avuga ko ntuza Paul Kagame yapfuye ngo burundu ubwonko bwashiririye. Nawe numvishe nubwo utabyemezaga cyane ariko mwari mu murongo umwe. Waba wowe ibyo avuga na guverinoma yawe muhagaze hehe kuri icyo kibazo? Murakoze. Wenda kuri histoire ya mbere wavuze ntabwo ndi buyikomanteho, nta kintu ndi bubivugeho. Ishema n'ikiganiro mwakoranye ntabwo ndi bubigire icyo mbivugaho. Birumvikana. Mvuge ibirebana na guverinoma rero twebwe kuri ngewe ku giti cyanjye ibyo Padiri Nahimana avuga ngewe ndabyemera. Nemera ko kugeza kuri uyu munsi igihugu cy'u Rwanda nta muyobozi gifite, ntawe tubona. Uwo tubona n'uwo tubona mu mashusho nk'uko nabivuze mu kiganiro bushize. Kugeza kuri uyu munsi sindabona Perezida Kagame. Ikindi nk'uko Nahimana abivuga, Padiri Nahimana abivuga, nuko nawe avuga ko amakuru yahawe ari uko Kagame yapfuye, akaba atarabihagazeho n'amaso ye ngo abyibonere avuge ko Kagame abone umurambo. Avuga ko yahawe amakuru ko Perezida Kagame yapfuye. Ibyo rero ngewe nk'umuntu bireba n'amaso yanjye nemeza ntashidikanya ko ibyo avuga ari ukuri, kubera ko ntawe mbona. Ibyo birumvikana. Ni wowe na Thomas niko mubibona kandi mufite uburenganzira bwo kubivuga. Uretse ko hari n'abandi bavuga bati nanjye ndimo nkavuga inti rwose ntago njya nihisha inyuma ya mikoro, no gukabya kuko nejo bundi yari ari mu irahira rya mu misa ya Cardinal. Ibyo ni uburenganzira bwanyu, abandi bafite uburenganzira bwo kubona ibintu. None guverinoma uyoboye ubu ngubu kuri icyo kibazo ihagaze he kugira ngo tujye tumenya iyo Padiri Thomas avuze biriya nawe kuko muhagaze ku maguru amwe, tumenye tuti naba abantu babiri bemeza biriya ariko ntago ari ya guverinoma bagize ibyemeza? Ntabwo guverinoma yacu nk'uko nabikubwiye, ntabwo icyo kintu turakigaho ngo tugifateho umwanzuro nka guverinoma. Kugeza uyu munsi biracyari ibitekerezo by'abantu ku giti cyabo. Ni ukuvuga ngo kabineti niterana yacu, inama ya mbere ya kabineti niterana, wenda icyo nacyo twazakiganiraho, ariko kugeza kuri uyu munsi ntabwo turakiganiraho ngo tugifatire umwanzuro kibe icyemezo cya guverinoma. None rero turimo kugenda nyine ducuma akabando kacu kuri iyo politike nyine mwahisemo gushyiraho iyo guverinoma
ikorera mu buhungiro, ariko abantu benshi babona yuko ari guverinoma y'abaringa kuko nta kintu yigeze ikemura uretse ibyo watubwiye wowe, bamwe batanemera. Ibyo ngibyo bikorwa n'andi mashyaka arabikora n'iki byose, ariko akabazo ngiye guheraho ni akantu k'amateka yo guverinoma ijyaho. Uwari uyibereye minisitiri w'intebe wa mbere w'ikubitiro Akishuri Abdallah yari yavuze ko bazatanga imitahe, ni ukuvuga inzandiko, ndetse bagategeka abantu bo muri bakoranye bo muri FPR inkotanyi bagashyigikira muri rusange, byari nko gushyigikira kiriya cyemezo cy'abasipanyoro ndetse na Burugeri, abo bantu bagafatwa, atari ko ubyikubitira tugahera kuri Kagame tukamucira twebwe urubanza. Yarinze yegura atabikoze, hanyuma noneho aba procureur muri iyo guverinoma nabwo nta kintu yakoze, n'abamusimbuye nta kintu bigeze bakora. Hanyuma noneho no mu ikubitiro ndabyemeza kuko mfite amajwi aho Padiri Thomas yavugaga ngo ntago ubu ngubu ntago Paul Kagame nubwo yatekinitse akaba yageze hariya bavuga ngo yabonye 99%, ntago tumwemera nka perezida. Mwebwe muri guverinoma yanyu mu buhungiro ko numvishe Padiri Thomas ashobora kuba yarivuguruje, mwebwe muhagaze muracyemera ko Paul Kagame nubwo muvuga yuko yapfuye, muracyemera ko ari perezida w'u Rwanda? Reka mbanze nagira ikintu uvuga, hari ibintu mbere waruvuze uvuga uti abantu bamwe abo bantu wenda simbazi, ariko bavuga ngo iyi guverinoma ngo ni guverinoma ngo ya fantome ngo y'abaringa. Ntabwo ari byo, ntabwo wabona ibyo byaba ari ugukabya. Ntabwo wabona ahantu hari abantu abagore n'abagabo bageze ku 10 bateraniye bafite intego imwe, hanyuma ngo uvuge ngo ubise baringa. Kubera ko burya kwita umuntu baringa nuko ikintu baringa ni ikintu kitabaho, ni ikintu abantu bikanga ariko kidahari. Baringa rero iyo baringa ntabwo ari ko iyo guverinoma iteye, irahari, ifite abayihagarariye, ifite abayirimo, abagore n'abagabo bafite ibitekerezo bizima, bashobora kwiha intego wenda ntibayigereho kubera ibibazo byinshi bahura nabyo, ariko ntabwo byaba impamvu yo kubita baringa kuko nta na misiyo wenda uba wabahaye. Nibo bayihaye, nta wigeze ababwira ngo bashyireho. Iyo bavuze ngo bazadufatira abicanyi bose ndetse bahere kuri Paul Kagame, ubwo twari dutegereje n'abicanyi ndetse bari hirya no hino, ndetse na Kayumba Nyamwasa mwahoze mukorana, umbabareye wenda ndabihuje nawe, bashoboraga kumucakira nibura tukavuga tuti byibuze badukoreye igikorwa nibura gitoya ariko gitanga icyizere cy'ejo hazaza. Urumva batwijeje ibitangaza? Oya, ntabwo ari ibitangaza. Reka nkubwire Tarisisi, ariko si wowe ugira ngo ushinga tuvugira radiyo ni association y'abajournaliste, ugira ngo imigambi mwatangiranye mwabwiraga abantu ubu wari wayigeraho yose 100%. Hari ibintu umuntu yihaho nk'intego, cyangwa se ni na association n'aya mashyirahamwe ni guverinoma abantu bashobora kwihaho intego ariko ntibabigereho. Ejo bundi mu Rwanda batubwiraga vision 2020 irarangiye, nta kintu bagezeho cyangwa bageze kuri bikeya, baravuga 2050. Ntabwo bavuga ko ntacyo bakoze, kiba gihari ahubwo ariko uremeranya nanjye yuko bagombye kuvaho kuko ibyo bemeye bitageze nibura no kuri 50% yuko bagombye gusezera abandi bagakomeza. Namwe rero wowe wenda niyo ukinjemo wenda nzagucira urubanza mu misiri imbere, nabo bagombaga ko baravuze ati iyi guverinoma cyabindi nta na 50% nta na 40% twagezeho, reka dutange imihoho. Ni muri demokarasi. Niyo mpamvu guverinoma wenda nabwo ihindutse. None se ubu urumva kuvugurura guverinoma, wavuze abaminisitiri 4, ibyo byose byari mu abaminisitiri b'intebe 4, byari mu ntego yo kugira ngo harebwe ko hari icyahinduka kugira ngo n'izo ntego zigerweho. Evaluation yo ntabwo wayishingira kuvuga ngo wenda utanze pourcentage ingana gutya utari wamenya impamvu wenda abantu bahuye nazo, ngo abantu baganire barebe bati intego twihaye nizi, ingorane twahuye nazo nizi, noneho aho tugiye
gushyira imbaraga naha noneho ukabona kubakuraho icyizere cyangwa se ukakibagumishaho. none wowe rero winjiye muri iyo guverinoma, washyizeho iyo guverinoma yawe, nashatse no kumenya manda mugira iyo guverinoma igira, ntabwo wigeze ubasha kubitubwira, wavuga uti perezida ngo ariko abandi ba minisitiri se bo ni ukuvuga yuko ari intuza presidentielle, ni manda presidentielle, ntago perezida niwe ufite ububasha bwose. Ejo mu gitondo ashobora kwirukana minisitiri w'intebe, ashobora kwirukana minisitiri wa information, ashobora kugira gute. Ntago wigeze udusobanurira muri rusange, kuko hari ubwoko bubiri bwo kuyobora. Hari igihe perezida aba afite ububasha bwose ari supreme, akaba n'ikindi gihe hari noneho ari minisitiri w'intebe ahubwo ufite ububasha. Mwebwe muyoborana mute? Iyo guverinoma yanyu iteye gute? Ifite iyihe sura? Mu bihe bisanzwe ubu ngubu, mu bihe bisanzwe ibyo byose byakubahirizwa, ariko uvuze uko ubu ngubu twebwe duhagaze, ni uko muri charite, nkurikije ibyo nasomye nabashe gusoma kandi wenda nkibuka, muri charite igenga iyi guverinoma ni uko kugira ngo minisitiri ahinduke minisitiri usanzwe utari minisitiri w'intebe, ni uko perezida agomba kubyumvikanaho na minisitiri w'intebe. Minisitiri w'intebe bakumvikana uburyo bashobora guhindura mu minisitiri runaka cyangwa se gushyiramo undi mu minisitiri, hanyuma rero hakaba inama ikabyemeza. Iyo bamaze kubyemeranyaho, kabineti iraterana ikemeza wa mu minisitiri watoranyijwe nabo babiri. Kuri premier ministre we ahindurwa nyine na perezida niwe umuhindura, aho wenda tutabashije kumvikana naho wabajije uti se perezida we bigenda biti. Ibyo uvuga ni ukuri muri charite ntabwo nabibonyemo, nibyo nakubwiye nti muri kabineti nk'uko twabyemeranyije na perezida hari ibyo tuzaganiraho mu byahinduka muri iyo charite. Ubwo rero icyo nacyo nta kinose mu byo tuzaganiraho nacyo kirimo, ku buryo wenda ubutaha tugiranye ikiganiro nakubwira nti dore ibyo twemeranyije cyangwa yansobanuriye ko bigenda gutya, kuko hari byinshi nyine muri iyo charite afite mu mutwe wanjye. None ikibazo kibanziriza cya nyuma, wowe ni igiki gishyashya kirenze icy'abandi ba minisitiri b'intebe bakubanjije uzanye, kirenze icy'abaminisitiri bandi babaye muri iyo guverinoma bakoze, wowe uje kuvuga uti nje kuvugura iki, nzanye ikindi gishyashya? Urakoze. Birajyanirana no mu ijambo nagejeje ku banyarwanda dushyiraho iyi guverinoma ku munsi w'ejo. Harimo navuga ikintu gishya cy'ingenzi cya mbere cy'ibanze, ni ukugerageza guhuza ibice by'abanyarwanda b'impunzi bikibona muri iyi guverinoma. Nk'uko nari nabibonye, nk'uko nabikubwiye, hari byinshi guverinoma ifite za opportunity nyinshi yaha abanyarwanda, ariko ntibabitangarizwe, ntibabigezweho, ntibabibwirwe. Ibyo bice by'abanyarwanda ushatse kuvuga ni ibihe? Ndavuga ibice by'abanyarwanda bikubiye mu byiciro by'amashyaka, atari amashyaka cyangwa imiryango ya politike. Bivuze rero yuko ubufashe akabando kawe ejo uzajya kwegera Jean Paul Turashimye, uzajya kwegera Arenise, uzajya kwegera FD Inkingi, uzajya kwegera Partenari Intwari, uzajya kwegera kiriya kirabo cyane rwose. Ibyo ni ukuri, ntabwo dushobora gukomeza gukora gutyo. kandi ikindi ni uko nta banga rizaba ririmo. icyo tuzaganira nabo, icyo bazatubwira tuzagitangariza abanyarwanda, kubera ko abanyarwanda bakeneye kumenya ko tuva muri uru rungabangabo rwo gukomeza kuvuga ngo nitwihuze, ngo abantu nimwihuze, ariko wajya kureba ugasanga buri muntu wese afite inguni ye yahagamyemo. Iyo nguni rero turashaka kwigaragara ikasobanuka, guverinoma ikabigiramo uruhare,
tukereka abanyarwanda tutuyahagaze aha uyahagaze aha impamvu atihuza n'uyu ni impamvu noneho nabo bakabona niba ibyo kwihuza koko bishoboka niba bitanashoboka tugafata izindi ngamba zo kuba twahangana na guverinoma ya FPR. ariko ntagara rwose iyo myambi yawe urayibatura ujya gushakisha abandi kuzi uburyo iyi guverinoma yagiyeho ni uko bakoze kugira ngo bahamagare abantu kwihuza ibyananiranye mbere uratekereza yuko ubu ngubu noneho ari igihe ugiye gushyiraho akawe ukabishoboza iyi guverinoma? Erega iki nicyo aha niho ikiganiro cyawe nagikunze cy'ukuri n'ukuri aha niho ukuri kugiye kugaragarira Bwana Tharcisse Semana. Ntabwo abantu bose nubwo tuvuga ngo byarananiranye ariko bose uzabakoresha interview abo bayobozi bayo mashyaka yose bambwiye haruguru nta n'umwe ukubwira ko kwihuza ari bibi, bose bakubwira ko ari byiza. Ariko buri muntu akurura yishyira ajya iwabo, ejo bazakubwira ati ahubwo ni muzi wacu. Niyo mpamvu rero hariho guverinoma, ni nacyo gitekerezo nyamukuru cya kabiri cyatumye numva ko guverinoma ishobora kuba yagira akamaro cyane. Guverinoma ibiri hejuru y'ibyo byose iba itekere, ntabwo ishyaka ryavuga ngo guverinoma nizijye mu ishyaka, ntabwo bishoboka. Nta nubwo guverinoma ishobora kubwira ishyaka ngo nirize rijye muri guverinoma. Ishyaka rishobora kohereza umuntu urihagarariye ariko rikagumana ubwigenge bwaryo. Niyo mpamvu rero guverinoma ishobora kuba umuhuza mwiza w'abo bantu kurenza yuko bahuzwa n'iryo shyaka, kurenza nuko bahuzwa n'abantu ku giti cyabo bafitanye ibibazo. Twe nko mu nkundura ntidushobora kubishobora kuko nshobora guhamagara RNC ikavuga iti wowe twarakwirukanye, nshobora guhamagara turashimye akavuga ati wowe dushoboye gukorana. Ariko guverinoma kuko iri ku rwego rwo hejuru y'ibyo byose ishobora kuvuga iti twebwe dushobora guhuza RNC tukayihuza na turayishimiye umurunana, tukayihuza na RPM, tukayihuza na FDU n'abandi. Ibyo birashoboka. Noneho byananirana abanyarwanda akaba ari bwo babona igisubizo cy'ibyo bamaze iminsi bategereje. None se akanyuma rwose ndasoreza kuri aka ngaka, ntagara rwose Jean Paul Ntagara, uretse kwikirigita ugaseka cyangwa kudutera igipindu, urabona guverinoma itemewe, nta gihugu na kimwe kiyemeye, nta shyaka na rimwe, ibyo twita amashyaka nubwo nyine mu buryo bw'amategeko atari amashyaka ariko twebwe tukoresha amashyaka ari hanze, nta na bamwe baryemeye, nta miryango ya sosiyete sivile iyemeye. ubwo ngubwo ntabwo twavuga yuko ari ukwikira igitari igipindu murimo gutera. Dusobanurire guverinoma itemewe namba, murambwira buti wenda mu mateka hari guverinoma zitagiye zabayeho mu buhungiro n'iki zitagiye zemerwa, ariko habaga hariho nk'igihugu kizemeye cyangwa se abantu bakomoka muri icyo gihugu, ugasanga abenshi bose bashyize hamwe bibumbiye muri iyo guverinoma ndetse bayiboneye n'inyubako ikoreramo, bagashaka ibyangombwa byose, igafata ibyemezo ku buryo ari ibintu byabaga bifite agaciro. Mwebwe biratandukanye cyane, ni nayo mpamvu ahubwo ariho ibisubizo byacu bizaba ari ibisubizo bishingiye ku banyarwanda. Ntabwo ushobora gushingira kuvuga ngo abapolitisiye bafitanye amahari, bafitanye ibibazo nk'ibyo nahoze nkubwira natwe twagiye tugirana n'abandi, ngo bishingireho ngo uvuge ngo iyi guverinoma ntiyemewe. Nibyo hari za guverinoma zagiye zibaho nka guverinoma Tibetain yabayeho ishyigikiwe n'igihugu cy'Ubuhinde, bakajya banayigenera bije yewe. Ibyo byabaye kugeza n'igihe yaje gufata ubutegetsi, premier ministre wabo afata ubuyobozi. Ariko nukurikirana neza uzasanga ibyo n'ubundi cya gihugu kiguha ibyo byose ari nacyo kigutegeka ibyo ugomba gukora. Twebwe rero guverinoma yacu ivuye mu banyarwanda, Tharcisse ivuye muri ngewe, ivuye muri wowe, ivuye no mu bandi. Abanyarwanda barenze 10 bishyize hamwe bafite ibitekerezo byo kugira ngo barebe uburyo bakosora ibintu. Abo nge mbaha agaciro kanini cyane kurenza ko abantu baturuka hariya bakavuga ngo bashinze ikintu gishyigikiwe na n'igihugu cy'Ubugande cyangwa igihugu cya Kongo. Ahubwo
ba bantu bamara kwishyira hamwe babona aho bafite imbaraga nkeya bakajya gushaka icyo gihugu kikaba cyabaha ubushobozi. Yewe n'ibyo bihugu nibyo bitegereje muri iki gihe tugezemo cy'iki kinyejana. Ntabwo abantu bagikenewe guhabwa ibintu serivisi nk'uko, murabanza mugakora ibyanyu mukerekana ubushobozi mufite, hanyuma mwarangiza mugasaba ubufasha. Ntabwo rero kwikira igitango duseke, kubera yuko turerekana ubushobozi bwacu. Urebye abagabo n'abagore bari muri aho, urebye amaprofile yabo, amasivi yabo, urasanga ari abantu basobanukiwe. Umva se bashyize hamwe ibitekerezo byabo hari nta musaruro byatanga kurenza ko bakwicara buri wese akihinira mu nguni ye ntagire icyo akorana na mugenzi we. Ibyo bihugu bizaboneka, n'ayo mashyirahamwe n'amasosiyete sivile azaboneka igihe cyose tuzaba twerekanye ibikorwa tugiye gukorera abanyarwanda. RNC wavugaga yatangiye nk'uko wabivuze ari abagabo 10 bicaye Baltimore, bicaye hariya muri Amerika, basinya nako bagize. Ariko ibyo bihugu byose nahoze nkubwira yari maze kugeramo byanganaga iki. Itangira ntabwo abantu batekerezaga ko ishobora kuba yagera hariya, nubwo baje nyuma kuyisenyera ari ubwabo. Rero ntabwo ikintu gikora gitya kimaze imyaka 2-3 kibayeho umuntu ashobora guhita gitera amabuye ngo nta musaruro kizageraho. Numva ko abanyarwanda banyotewe n'impinduka, abanyarwanda cyane cyane bari mu gihugu imbere, iyi guverinoma barayishyigikiye, bayiyumvamo bikurikije na za message tugenda tubona, bikurikije n'abaduhamagara, bikurikije n'ubutumwa tugenda twakira. Guverinoma yacu irashyigikiwe kandi izakomeza gukora ibishoboka byose kugira ngo abanyarwanda bayiyumvemo. Ndagushimiye rero, ndagushimiye Jean Paul Ntagara. Ujye mu ntagara nyine ufata iyo myambi utangira urase, ariko ntuzandaseho ngewe kuko ndakingiye. Uzandaseho cyokora umbwira uti mu Rwanda hariya ruriya Rwanda ndashaka yuko warugeramo agaciro, wahabwa umwanya wawe. Ariko hano muri iyi guverinoma ntuzandaseho njyana muri guverinoma, kuko amaraso yanjye yazaba icyasha kuri wowe na guverinoma yawe. Ariko mu Rwanda ho ndabyemeye. Noneho rero ndagira ngo nguhe ijambo rya nyuma dusoza kino kiganiro. Ndagira ngo nibutse abakunzi b'ikiganiro ukuri kukuri yuko nkikoze kubera guverinoma ikorera mu buhungiro. Noneho aka gace k'iyi guverinoma ikorera mu buhungiro, Jean Paul Ntagara dukoranye kino kiganiro nka minisitiri wayiyobotse, minisitiri w'intebe, akaba ari agace ngiye kubumvisha, ariko mu kiganiro kirambuye nkazabumvisha imvo n'imvano, inkomoko, imigendere ya Jean Paul Ntagara muri politike kuva mu Rwanda, kuva yinjira muri RNC, kuva noneho kugeza ashinga ishyaka yaduhaye. Wanyibutsa iryo shyaka iryo ari ryo Jean Paul Ntagara? MPR Inkundura. MPR Inkundura. Hanyuma noneho rero ndagira ngo nguhe ijambo rya nyuma ari ibyo bishingiye kuri iyo guverinoma. Nicyo kiganiro cya mbere nyine ngiye kubanza kugeza ku bakunzi b'ukuri kukuri, hanyuma noneho n'irindi jambo risoza ikiganiro kindi bazakurikira ku buryo bwihariye byerekeranye n'inzira yawe ndende muri politike kuva muri FPR Inkotanyi aho warahiye inshuro ebyiri, ukuntu winjiye muri RNC n'ukuntu noneho wayisohotsemo ugashinga ishyaka ryawe Inkundura. Ijambo rya mbere ku byerekeranye n'iyi guverinoma nshyashya wunjiyemo, hanyuma rya kabiri usorezaho ku byerekeranye n'inzira yawe ndende ya politike. Murakoze cyane Tarcisse Semana. Ndagira ngo mbanze ngushimire cyane ku bitekerezo byiza cyangwa se ibibazo byiza wabajije, kandi ngushimire n'akazi keza ukomeje gukorera abanyarwanda ubagezaho ibitekerezo by'ukuri kukuri, nta kuca ku ruhande. Nibyo abanyarwanda bakeneye. Nkaba rero numva ntagenda ntabigushimiye, ukaba uri n'umwe mu ba mbere mu by'ukuri bampamagaye guverinoma ikimara kujyaho,
kugira ngo dukorane ikiganiro, akaba ari nacyo kiganiro cya mbere dukoranye. Mu by'ukuri nkaba numva nabigushimira uwo muhate wawe wo kugira ngo ugeze ku banyarwanda amakuru navuga y'ibanze. Rero guverinoma twashyizeho ejo, guverinoma tumaze kuganiraho mu kanya, ni guverinoma y'abanyarwanda, ikaba ari guverinoma mu by'ukuri navuga ko igitaguza, ikaba iri mu bice byayo bya mbere by'ibanze. Nkaba nakwifuza ko buri munyarwanda wese ufite icyo ashaka gufasha abanyarwanda yakwihutira kugana muri guverinoma kugira ngo tuganire. Imiryango irakinguye kugira ngo tuganire kuri buri gikorwa tugiye gukora, tujye inama z'ibyo tuzakora kandi tubereke n'akamaro kayo. Ku banyarwanda bari mu gihugu imbere, nabashishikariza ko bakomeza gukurikirana ibikorwa byacu nk'uko n'ubushize nabibasabye. Turimo dutangaza iyi guverinoma kuko tuzi neza yuko yari guverinoma ibangikanye na guverinoma y'i Kigali. Ibyo rero abanyarwanda bafite amahitamo yo kuzahitamo guverinoma iyo bazakorana nayo, yaba iyacu cyangwa iyo mu gihugu imbere. Ahasigaye tugahindura ibintu, igihugu cyacu kikagira amahoro. Ku ngingo rero yerekeranye n'ibyo twaganiriye mu gice cya mbere cy'ikiganiro, twaganiriye ku buzima bwanjye muri politiki. Ubuzima bwa politiki ni urugendo, ni ishuri, ku buryo buri munyarwanda uwo ari we wese agiye afite igice cye, afite ishuri yanyuzemo mu rugendo rwe rwa buri munsi. Nkaba nifuza yuko abanyarwanda mu by'ukuri bakora uko bashoboye kose kugira ngo ibibazo byabo bibe ibibazo bagiramo uruhare. Nk'uko nahereye kera ngerageza kuba nahangana n'ibibazo byo nahuraga nabyo mu rwego rwa politiki, mpanganye n'umuryango wa RPF Inkotanyi, si uko hatari abandi banyarwanda babibona, ahubwo itandukaniro riba mu gufata icyemezo cyo kugira ngo umuntu aharanire impinduka. Nkaba rero nasaba ko buri munyarwanda aho ari hose aharanira impinduka, kandi burya nta ntambara iba nto ndetse nta n'igisubizo kiba gitoya. Buri wese ahubwo biterwa n'icyo aba akeneye. Murakoze. Urakoze Jean Paul Ntagara, jya mu Ntagara ufata iyo myambi yukwirakwize hose, ariko murase i Kigali cyane cyane mu rugwiro, mwe kurasa n'abaturage, hanyuma noneho n'abaturage ahubwo muhe iyo myambi, hanyuma noneho tuvaneho ubutegetsi bukandamiza, n'ababa bawushyigikiye bose, n'ababa barabugizemo uruhare kubushyiraho, badashaka ko buhinduka, baba bari mu gihugu imbere, baba bari no hanze, ariko tugashishoza ntitupfe kurasa uwo tubonye wese. Ndagushimiye rero, naho ubutaha ni ikiganiro ukuri k'ukuri. Ubutaha tuzaganira na Ntagara, tumuhuze n'abandi banyapolitike bajya impaka kuri politiki. Urakoze, naho ubutaha. Urakoze cyane Bwana Tarisisi. Mwerekeza uri wenyine, uritonde. Mwerekeza witonde. Urangaye turarohama. Urangaye turarohama. Babandi wahaye amata bahaze, niba wamaze kukwima amatwi baraturoha. Babandi wateretse intango basinze, baravuga amabaganiyo tuva ku nkombe. Uritonde, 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 uritonde. Mwerekeza witonde, uritonde. Urangaye turarohama, uritonde. Urangaye turarohama, uritonde. Agacu kabuditse imvura, sinzi n'ibiri buhite, nikanze mbona isata, nawe ureba aho tugana. Uritonde, uritonde. Uritonde, uritonde.
n'abasaba gusoma ku ntambo babandi wavanye ahaga mu nyanja barajujura babaza aho buri uritonde ine bamwe yasumbye